Nishavu na gahinda bidashira kuri Miss Aurore Kayibanda Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri. Ni umubabaro ukomeye mu muryango wa Nyampinga Aurore Kayibanda, na gahinda gakomeye cyane ku nshuti z'uyu muryango, ku nshuti za Nyampinga w'u Rwanda w'umwaka wa bibiri na cumi na kabiri. Aurore Mutesi Kayibanda rero mwese muziko yabaye Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri, akaba ari umwe muri ba Nyampinga beza bakunzwe na n'ubu bagikunzwe kubera imyitwarire myiza yagiye imuranga. Inkuru ibabaje rero iteye agahinda nuko umubyeyi we wamubyaye akamurera amaze kwitaba Imana, nk'uko bigaragara ku kinyamakuru Igihe akadomo com. Uyu mubyeyi witabye Imana rero akaba ari papa we umubyara, akaba yaguye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ijoro ryo kuri uyu wa 18 rishyira uwa 19 Kanama ibihumbi 2019. Uyu mubyeyi witwa Ladislas Kayibanda utuvuyemo akaba yaramaze iminsi afite uburwayi bukomeye, akaba nayo ntandaro y'urupfu rwe rwamuhitanye, akaba yitabye nyine Imana. Iyi nkuru rero ikaba ikomeje kubabaza Abanyarwanda n'abandi bose bumvise iyi nkuru yica mugongo. Mu nkuru kandi dukesha kinyamakuru Inyarwanda iravuga ko kenshi Aurore Kayibanda yakunda gufatira urugero ku babyeyi be. Urugero ni nk'aho mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu yari yeruye ko kubwe ashaka kugira urugo nk'urw'ababyeyi be, cyane ko yakundaga ukuntu ababyeyi be babanaga. Aho yaje kugira ati: "Mama na papa, sinatangira ndondora uburyo njye n'abavandimwe banjye twagize umugisha wo kuba tubafite nk'ababyeyi. Mu mibereho yacu, kubona urukundo nyarwo kuri mwebwe mwembi bitera umutima wanjye ibyishimo. Tubabonamo ubudakemwa. Murakoze kuba muri urugero rwiza rw'urushako. Ndabizi nta n'umwe muri mwe muziranenge, ariko urugo rwanyu rwabaye urugero rudasanzwe kuko mwabashije kubyitwaramo neza naho umwe yaba yaragiye akosa. Isabukuru nziza y'imyaka 35, ndabakunda cyane babyeyi banjye, nifuza kuzamera nk'amwe n'inkura." Aya magambo akaba yari yatangaje mu rwego rwo kwifuriza se Kayibanda Ladislas na nyina Olive Mukazera isabukuru y'imyaka 35. Bari bamaze babana nk'umugabo n'umugore, bisobanuye ko bashakanye muri Kanama mu mwaka w'igihumbi 1981. Iyi foto mureba rero uwo mubonaho ni Miss Aurore Mutesi Kayibanda wabaye Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2012. Hano akaba ari kumwe na papa we aho yari arwariye. Iyi ni ifoto uyu Nyampinga w'u Rwanda wa 2012 yashyize ku rukuta rwe rwa Instagram, agaragaza akaba aratewe n'uburwayi bw'umubyeyi we, aho yongeyeho amagambo agira ati: "Ugutera k'umutima wanjye, ndagukunda papa." Akaba ari amagambo nyine yashyize mu rurimi rw'Icyongereza, aho yagiraga ati: "My heart beat, I love you papa." Ladislas Kayibanda rero akaba n'umubyeyi wa Miss Aurore Mutesi Kayibanda atabarutse amaze kubona ubukwe bw'umukobwa we Miss Mutesi Aurore Kayibanda, aho yambikanye impeta y'urukundo na Mbabazi Egide ku wa 29 z'ukwezi kwa 7 umwaka w'ibihumbi 2018. Twabibutsa ko rero ababyeyi bombi ba Miss Mutesi Aurore Kayibanda nyine ari Ladislas Kayibanda na Olive Mukazera. Miss Mutesi Aurore niwe bucura mu muryango wa Kayibanda Ladislas na Mukazera Olive. Akaba avuka mu muryango w'abana bane barimo na musaza we Hirwa Henry warimbaga muri KGB, watabarutse aguye mu kiyaga cya Muhazi mu myaka ishize. Ngira ngo uyu nguyu muramwibuka Henry warimbaga mu itsinda bita KGB cyangwa se Kigali Boys, muzi yuko nawe yaje gupfira mu kiyaga cya Muhazi, aho yari yagiye nyine akaza kugwayo bikaba ngombwa yuko nyine ashyingurwa nawe akatuvamo gutyo. Aurore Kayibanda rero wabaye Miss Rwanda 2012 kuri ubu ari mu gahinda gakomeye ko kubura umubyeyi we Ladislas Kayibanda witabye Imana azize uburwayi. Twabibutse yuko nyine ubwo tuvuga aka kanya nk'uko nyine ibitangazamakuru bitandukanye byagiye byandika, ntabwo uyu mukobwa aragira icyo atangaza ku rupfu rw'umubyeyi we, ariko nyine inshuti ze zagiye zemeza aya makuru yuko uyu mubyeyi Ladislas Kayibanda yamaze kwitaba Imana.
Uyu mukobwa akaba yaravukiye rero mu gihugu cy'u Burundi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatatu, akaba nyine yaramenyekanye cyane ubwo yatorerwaga kuba Nyampinga w'u Rwanda ibihumbi bibiri na cumi na kabiri. Bibiliya iragira iti: ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazana na Yesu abasinziriye muri we. Iki nicyo tubabwira tubwirijwe n'ijambo ry'Umwami wacu, yuko twebwe bazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'Umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye, kuko Umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo ni bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyanwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira Umwami mu kirere, nuko rero tuzabana n'Umwami iteka ryose. Nuko mumaranishe imibabaro kubwirana ayo magambo. Abatesalonike ba mbere igice cya kane umurongo wa cumi na kane kugeza ku murongo wa cumi n'umunani. Mu Baroma kandi igice cya cumi na kane umurongo wa munani naho haragira hati: niba turiho turiho kubw'Umwami, kandi niba dupfa dupfa kubw'Umwami. Nuko rero niba turiho cyangwa niba dupfa turi ab'Umwami, kuko icyatumye Kristo apfa akazuka ni ukugira ngo abe umwami w'abapfuye n'abazima. Naho Yohana igice cya cumi na rimwe umurongo wa makumyabiri na gatanu aragira ati: Yesu aramubwira ati, ninjye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho, kandi umuntu wese ukiriho unyizera ntazapfa iteka ryose. Mbese wizeye ibyo? Nuko rero abari hafi ya Umutesi Aurore Kayibanda, musomere ayo magambo kandi mukomeze kumwihanganisha mu bibazo byose arimo bikomeye cyane mu gihe cy'agahinda gakomeye arimo, aho yamaze nyine kubura umubyeyi we yakundaga. Ariko ikizere ni uko ku munsi wa nyuma, ku munsi w'amateka, bazongera bakarebana amaso ku maso, bagahoberana, bakishima. Kizaba ari cya gihe bazaba banesheje byose, kizaba ari cya gihe bazaba bavuye muri byose byo mu isi, hanyuma batangirane ubuzima bushya buri muri Kristo Yesu Umwami. Mukomeze mugire ibihe byiza. Gerigide wanyu nk'ibisanzwe, komeza kubana nanjye, ukora subscribe kuri iyi channel, ureba aho munsi y'inkuru ukareba hari butukura ndetse ijambo subscribe ugakandaho, ugahita ukanda n'ukamenyetso k'inzogera agahita kaza ku ruhande, kugira ngo dukomeze kugenda tubana. Wibutsa yuko kandi ushobora no gusanga kuri Instagram yanjye, aho username nkoresha ari Jade Wanyu. Ujyayo ukandika Jade Wanyu gusa ugahita ugera kuri page yanjye ya Instagram, naho ugakanda follow, tugakomeza kugenda tubana, tuganira, dusangira byose. Mukomeze rero mugire umunsi mwiza, Imana ibarinde kandi ibakomeze, buri wese ahari no mu ruhande arimo n'ibyo yaba arimo gukora. Murakoze, mugire ibihe byiza.